Ngo tuyangira yuko yisabiriza, ngibwira abantu kanda akanyenyeri, ngo abayikunda n'abatayikunda, yondo wakwanga yakwanga yo, ngo twanga Rayon, ni ukuri kw'Imana, twanga Rayon bajya kujya i Nyanza, ngo twanga Rayon bagiye n'abizi, ngo twanga Rayon bageze Kamuhanga, twanga Rayon bapanga umushinga Mana twanga Rayon wo guhinga karoti, Yo! umuvura. Urabivuze. Twanga Rayon bageze kwa handi, Uruwiteka sha. Rayon bamwambuye Hey! ivuguto, twanga Rayon bambuye rawuru, ngo twanga Rayon. Ariko umbwirire aba Rayon, sibyo? Umbwirire aba Rayon, umunsi tuzahura ngo banganyije hajya ngo na arahira. Ari Hilal. Barabifatanije bari mu gisibo batariye, nta n'umwe wariye, n'amazi. nta n'imbeba. Nari mpari. Urumva? Umbwire rero siporo ngo niduhura ni ubutumwa umpaye bw'aba Rayon. Kandi uzabibabwire, intumwa ntikubitwe. Intumwa nta kintu. Nubwo bagira amande, ntacyo bazagutwara. Intumwa ntiyitwe yewe. Uzabwire ngo akaba kabonye gikona, umushumba w'itorero niwe wagutumye. Umushumba w'itorero. Intumwa ntikubitwe, akaba kabonye. Urumva? Ni agakiza. Ugenda ubambwirire ngo si ibyo, ugenda ubambwirire ngo uwagutsinze ntaho yagiye. Ntaho yagiye. Ntaho yagiye. Ntaho yagize gute? Ntaho yagiye. Ntaho yagiye. Twahura, Imana izamfashe match bayishyirane i Nyamirambo, kubera ko Rayon Sport Stade Amahoro barayanze, nta mahoro baboneramo. Yanafunze ariko. Ariko oya, tuzakina barayifunguye. Kuwa gatanu. Ariko njye nibaza abantu banga ibikorwa remezo by'umusaza bashingira ku kigo, abantu batize baragushya banga stade ya mbere mu gihugu. Trump yaricara aranariza aravuga stade ni iya kabiri ku isi, bo bayanga bate bakondesheje mu Nzove hamwe Nashimana. Tumye mvuga kuri siporo nta n'ikibazo, ariko kuko njyewe hari igihe mbona nanayivuga bikambangamira, kuko buriya nibo bantu bagira amadeni menshi, nibo bantu bafite imanza nyinshi muri RIB. Bajya buriya Rayon Sport ubu se turayita ni kampani, ni sosiyete cyangwa ni ishyirahamwe? Ni association Rayon Sport. Eh? Ni association. Rayon Sport, kuki se babuza umuntu babaruraho akanyenyeri kuri sosiyasiyo ingana kuriya? Kandi iba ko akanyenyeri kaba kuri Rayon Sport. Nyine bari kandi bayihaga ikibazo imodoka yari kuki habonetse umuntu wo kubarura akanyenyeri habanje kuba intambara? Ntabwo akanyenyeri ntabwo bigeze bagashyira ku muntu. None se ko bafite babaye miliyoni 3 bakwishyuye inzoga banyweye? Inzoga zanditse banyweye. None se ubwo ntabyuzi? Nta makuru mfite. Kugira ngo ikipe y'abagore ijye muri Tanzania bafashe miliyoni zingana na metero, barazibaguriza, bajyana abakobwa muri Tanzania, bagenda na bisi, bageze Gatuna babacisha ku munzani. Urumva? None amafaranga n'ubu ntibarayishyura. Na n'ubu ngubu. N'ubu ntibarayishyura. None njye ndibaza association Rayon Sport, yego niko bavuga, association Rayon Sport cyangwa ni ishyirahamwe Rayon Oya, Sport? ni association Rayon Sport. Association koperative abareba imbere. Kandi noneho uwo muyobozi wabareze ngo ni umuyobozi wa fan club, umbwira ukuntu ikipe yose ibura amafaranga, umuyobozi wa fan club akabaguza. Umuyobozi. Kuba utarize uzi kubaza gusa. Reka nkubaze, ni ukuri kubaze, tumvugisha ukuri. Ubu nta rwandiko ufite rwambukanye imipaka, irazima. Urakennye. Angutize bati n'ubundi nta rupfu rutababaza ababyeyi. Shyiraho ibizima birakebaka. Yamubatira nguha amakuru rero urashyiremo. Yaguha n'imbunda. Nta rupfu rutababaza ababyeyi, urumva? Jewe ndibaza, urumva, shyiramo nguha amakuru, telefone itazimana n'amakuru. Urumva? Jewe rero kankubwire ukuri ukuri ahantu ukuri. David, duha ukuri kw'Imana. N'ubundi reka nkubwire, nta mu Rayon ntahiwe, nta n'umu Rayon mfitiye ideni, urumva? Ntashye nemye nta amanota 3. 3 uracyuye. Abonetse ku munota wa nyuma. Wa nyuma. Sibyo? Mm. Gorilla yabanje igitego kuri kado bari biherewe na Korode. Ariko yakishyuye Korode. Uretse se nibyo ndi kukubwira? Nawe umvugira, ubundi umvugiramo warambyaye. Abantu batize bararushya. Hano batize bararushya. Yagiye kwiga akabona gufotora. Njyewe nibyo nshatse kukubwira rero. Igitego cya mbere cyatsinzwe na Togo. Korode atsinze icya kabiri nka kapiteni, avuga ati iyi baransare iraruhije, ngomba no kuyiharanira, sibyo? Njye rero Korode, ariko mbere na mbere umuntu witwa Togwi ngiye kubimufashamo kubona ubwenegihugu byihuse. Togwe musaba ubwenegihugu. Oya, nzanabimufashamo kubibubona. Tujye tujyana kuri immigration, urumva? Bo agomba kubona bwihuse, ariko umbwirire abareyo, sibyo? Umbwirire abareyo. Umunsi tuzahura ngo banganyije hajya ngo na RGB. Ari Hilali. Barafatanyije bari mu gisibo. Batariye. Batariye. Nta n'umwe wariye. Nta n'amazi. Nta n'imbeba. Nari mpari. Urumva? Umbwire rero siporo ngo niduhura ni ubutumwa. Umpaye bw'abareyo. Kandi uzabibabwire, intumwa ntikubitwe. Intumwa nta kintu. Nubwo bagira amahane, ntacyo bazagutuma. Intumwa ntiyitwe. Uzabwire ngo akaba kabonye gikona, umushumba w'itorero niwe wagutumye. Umushumba w'itorero. Intumwa ntikubitwe, akaba kabonye. Urumva? Ni agakiza. Ugenda ubambwirire ngo nanjye si ibyo, ugenda ubambwirire ngo uwagutsinze ntaho yagiye. Ntaho yagiye. Ntaho yagiye. Ntaho yagize gute? Ntaho yagiye. Ntaho yagiye. Twahura. Imana izamfashe match bayishyirane i Nyamirambo, kubera ko Rayon Sport Stade Amahoro barayanze. Nta mahoro baboneramo. Yanafunze ariko. Ariko oya, tuzakina barayifunguye. Kuwa gatanu. Ariko njye nibaza abantu banga ibikorwa remezo by'umusaza bashingira ku kibura, abantu batize bararushya banga stade ya mbere mu gihugu. Trump yaricara aranariza aravuga stade ni iya kabiri ku isi. Bo bayanga bate bakonesheje mu nzove hamwe n'ibishimana? Imana urava hano nyibonye. David, noneho nyuma yo kubagenera ubutumwa, niba udatwara sipo ubabwira ko wabatsinze ntaho yagiye, bagendera n'ubutumwa mu ndirimbo nka akaba kabonye. Ya ngo tuyangira yuko isabiriza, ngibwira abantu kanda akanyenyeri, ngo abayikunda n'abatayikunda, yondo wakwanga yakwanga yo. Ngo twanga reyo ni ukuri Yangira akakubwa kw'Imana, twanga reyo bajya kujya i Nyanza, Ngo twanga reyo bagiye n'abizi, Ngo twanga Reyo. bageze Kamuhanga, twanga reyo bapanga umushinga, twanga reyo wo guhinga karoti, twanga reyo umuvura. Urabivuze. Twanga reyo bageze kwa Haji, Uri Uwiteka sha. twanga reyo bamwambuye ivugutu, twanga reyo bambuye rawuru, Ngo twanga Reyo. Ngo tuyangira yuko isabiriza, ngibwira abantu kanda akanyenyeri, ngo abayikunda n'abatayikunda, yondo wakwanga yakwanga yo. Ngo twanga reyo ni ukuri Yangira akakubwa kw'Imana, n'umuntu. twanga reyo bajya kujya i Nyanza, Ngo twanga reyo bagiye n'abizi, Ngo twanga Reyo. bageze Kamuhanga, twanga reyo bapanga umushinga, twanga reyo wo guhinga karoti, twanga reyo umuvura. Urabivuze. Twanga reyo bageze kwa Haji, Uri Uwiteka sha. twanga reyo bamwambuye ivugutu, twanga reyo bambuye rawuru, Ngo twanga Reyo.